Nimuze ninyonga nigendere nsengero no bake mbasengere micare hamwe nze mbaburire ngabatanega matwi mbacyuri zo juri mukora zituzuye nubusa gusanje narumiwe ngimyotsi ibiri ngo murujije yo muhejeje nibwo mbanangije hari ikintu mbatunguje kandi mutuze mbakumbuze ngo ngukunde bakumbuze anyway powe niturize mu kibuga mbahaye rugari hanyuma fm dufate kigali ku mirindi nka za military ndi kuri mine here newton muratubuza kuba ku isoko cyangwa iyo juri Guburi nige igiraga ko ubwa nago nyifana yo kaburi dini nibukunda gukebera incinzi vayo dukatire kano gakundi singukunda nanje n'unkunde nacho wamarira wigira girl turabizi ko biva mifungo miye majisi tukubona minyo Hello beautiful people, welcome and welcome back to Uptrend TV shows. Your girl Malaika, I'm back. Niseliko umeze neza na jimeze neza chane. Uyu munsi we are back, we are back, we are back, we are back. Mbam, tukiseliko umeze neza na tutumeze neza chane. Hanose uri kudukurikira mwayikaze. Kandi ndagushimiye cyane nyine kwa isemo kuza kutureba. Sibyo ni by'agaciro cyane. Hanyuma reka mbanze ntangire. Mereza shout out. Umuntu utuma mubona aya mashusho mubona umuntu utunganya mu mashusho bamwita X Pro hanyuma ni uptrend mukuru bamwita AJ umva mu uptrend mukuru utajya mubona kuri kamera ariko dusupportinga buri munsi ko ukeneye uko bwije hanyuma kandi nimba ukenera imyenda myiza umva mu tipe witwa Maxon Wear aragufite genda umsearchinge kuri Instagram afite imyenda myiza nimba uri umuntu ukunda gusa neza kwera hari mu biryogo hanyuma rero uyu munsi nazanye a new talent umukobwa mwiza usa neza w'inzobe nziza useka neza ndakwakiriye cyane urakoze cyane eko bitonda cyane kandi kuko tu video najyaga mbona yarago nitonda Kwa hivyo sititonda. Nesu mga navuga ngo nditonda. Nago nitonda, kono ni hizi nago nitonda. Kwa hivyo nyinu titonda. Nyine, nago nitonda. Urabyizi yo nyinu kwa kutitonda. Mjizi yo kwa nitonda. Ok, nda kwa chile chane muri studio za Uptrend. Urakoze chane. Ibwire abantu badukurikiye. Ya, nitwa Lizine Kenti. Ndi umuhanzi kazi. Ndi umuraperi kazi. Abantu benshi nyine baranzi kuri TikTok. Ari nabazi bihangano byanjye. Ako nyine abantu benshi banzi kuri TikTok. Lizine Kent Female Lapa. Okay, hanyuma rero bamwita Lizine Kent. Hanyuma Lizine nyine duhe background yawe wavukiye mwana bangahe waje mu bintu by'umuziki ryari kuntu wakuze ibintu nk'ibyo. Yeah, nge ubundi kuri papa wanjye ndi umwana umwe. Okay. Undi musaza wanjye tuvugana kuri papa wanjye yarapfuye. Oh. Nano kuri mama wanjye turi batatu. Uguru wa kangahe? Turi bane. Mfite basaza banjye nyine batatu. Ngiye mukuru. Ubwo niwe mukobwa muri bose kwa mama no kwa papa. Niwe mukobwa muri bose. Mukobwa njyenyine. Aha. Nge rero igihe ninjiriye mu muziki menya ko nzi kuririmba se nangira kuririmba cyangwa nyine gute impano yiyumvishemo gute ikura gute kugira ngo uvuge ati ufate decision no kuvuga ati ndajya muri studio mba umuhanzi ibintu nk'ibyo bwa mbere mfata decision yo kuba umuhanzi ntabwo ari bwo nahise njya muri studio ngo nkore njye nyine bwa mbere mfata decision yo kuba umuhanzi nigaga mu wa kane primaire Mwakani primeri? Yego. Nibwo wafashe decision nibwo wari ukimenya ko ufite iyo mpano? Nibwo nari nkimenya ko nyine ko mfite iyo mpano. Okay. Nyine ndayikoresha tu. Naririmbaga indirimbo za politiki. Yego se. Warazanditse? Oya twakoranaga turi abanyeshuri nka batanu cyangwa bane. Ariko ari njye muraperi urimo. Yego. Abandi baririmba nyine bisanzwe ndirimba kwamagana ibiyobyabwenge indirimbo za jenoside indirimbo nyine za politiki z'ikigo z'ibiki nyine nibwo namenye ko iyo mpano nyifite nyine yo kuba umuraperi niwe wabyiyumvishijemo se cyangwa wararimbaga nyine abantu bakakubwira ngo ariko urabizi
Njye nyine nari mbizi ko mbizi. Yego se. Kubera ko njye nyine ni umwana ndi muto cyane. Nyine ari ukuntu wenda mu rugo bagabaye nk'ibirori. Yego. Nkajya nk'imbere y'abantu nyine nkaririmba ariko nkaririmba nyine indirimbo z'abandi bahanzi ariko za hip hop. Yego. Nyine mbizi ko mbizi ariko urumva icyo gihe nago nari numva ko ndi umuntu wakiyandikira indirimbo zanjye. Yego. Tukandikana rero turi iyo kuru nyine y'abana batanu. Yego. Noneho njya kuba umuhanzi ngo nagire gushyira ibihangano byanjye hanze. Ubundi nakoraga freestyle zisanzwe nkazishyira kuri TikTok. Naho nkeka ko abantu benshi bakumenye. Yego. Ariko icyo gihe ntabwo nakoreshaga TikTok yanjye. Ubundi ukuntu byagenze nahamagaye umushuti wanjye nari ndi mu rugo ndi kumwe n'abandi bashuti banjye. Ndamuhamagara ndamubwira uti ngwino udufotore. Araza nyine. Ibyo ni ibyari? Bibiri na makumyabiri na kangahe? Na kabiri. Na kabiri. Wari ufite imyaka ingahe? Mana we. Ubu harya mfite imyaka ingahe? Imyaka ntacyo nitwaye ko yivuga ntacyo. Oya. Cumi n'itandatu. Cumi n'itandatu. Ubwo ngubu ufite cumi n'umunani. None icyo gihe nyine aje kudufotora amaze kudufotora. Mbese kugaragara mutoya cyane. Niba ngo ugero cyafite cumi n'itandatu turi muri za cumi n'itanu. Iga abantu benshi bajya babimbwira ko nanjye mbyibonaho n'ubundi. Ariko ni byiza. Byiza cyane. Hanyuma. Icyo gihe nyine yamaze kudufotora ndamubwira iti mfata video ndi kuririmba. Yego. Nyine nibwo nakoraga nyiza freestyle nshyira kuri TikTok. Ariko ntabwo nashyiraga kuri TikTok yanjye. Noneho arataha nyine. Ndamuhamagara ndambwira iti kutaduhaye amafoto nyine na video. Arabima ariko yari yamaze kubiha undi mushuti wanjye nyine witwa Queen. Arangije Queen yari afite account ya TikTok ariko ifite like ijana zitajya zirenga. Arangije nyine afata iyo video arambwira iti nange iyo video uze kuyima. Arayimuha ayipostinze kuri TikTok. TikTok itigira like igihumbi. Mu gihe bwo kingana gute? Ni igihe kitarenze icyumweru. Abarambwira ujye ukora video nyinshi uzane posting. Ubwo kuva icyo gihe telefone ifotora neza ifotora nabi zose nyine nakoraga video nkamuhanga posting. Ngo ese kuki utavuze ati nanjye kamfungure account njye nshyira ku yanjye? Icyo gihe nari mfite telefone yabyibagiwe. Ego. Noneho ndangije nkajyamo nyine video agapostinga. Bigeraho nyine abantu benshi baramenya nkajyamura n'abantu bakamenya. Ariko nyine ntabwo iyo TikTok yari irenze nyine cyane. Gusa urumva ko icyo gihe nanjye na TikTok nagiraga none ibintu by'imbuga nubwo nari mbizi cyane. Iyo dufite abafollowers ibihumbi bibiri. Ariko nyine wumva n'abantu bari big cyane nyine benshi. Bari big ibihumbi bibiri ni benshi. Noneho ubwo nyine icyo gihe yari mu gitondo. Mu gitondo nagiye yari nka saa tanu. Ngiye gufatisha movie nyine ku mu DJ. Yego. Ndiyo nari ndi kumwe n'umushuti wanjye umuntu arahamagara. Kuri telefone. Ndaje ndavuga uti ngiye n'umuntu rero tuvugana kuri WhatsApp gusa. Ntabwo namwitaba n'umuntu rwose se agiye kumbwira iki. Nanze kumwitaba umushuti wanjye arambwira ati se wamwitabye ukumva ikintu agushakira. Ndamwitaba. Mwitabye arambwira iti umva wabaye umusitari. Ngiye birancanga ngira ngo yasaze. Arambwira iti wabaye umusitari Dumba yagupostinze. None ngiye icyo gihe Dumba nari muzi ariko ntabwo nari nzi ko yitwa Dumba. Nyine nari nzi ko akora video nyine ari mu modoka nicyo kintu nari muziho. None ubwo ndangije nyine ndamubwira iti nyine nanga kumwumvisha ko nyine. Nyine numvaga Dumba nyine ako Dumba nyine sinari muzi uko ari wari kumbwira. Abarambwira iti video wambaye gutya na gutya numva iyo video ndayizi. Ndavuga iti ibyo aribyo byose n'umuntu ntabwo ari kumbeshya ari kumbwiza ukuri. Ndangije ubwo yesi ambwira uti wowe jyaho jya kuri IG ubirebe nurangiza umutaginge wandike muri komenti nyine abone ko ari wowe n'abantu babone ko ari wowe. Ndangije mpita mbwira uwo DJ nyine ko uwo DJ nawe yari umufana wanjye. Naravuze nyine ngo barambwiye ngo Dumba yakoze. Bari batangiye kugira abafana nyine. Arangije arambwira ati mba ndamubwira ati mva barambwiye ngo Dumba yampostinze. Urumva Dumba yari amuzi. Arangije barambwira ati ndamubwira uti nese wagiye kuri IG yawe ukamusacinga tukabireba. Arangije icyo gihe nari mfite fone yabyibagiwe utagira netiwaka no kugira ngo umuntu ambone nyine byabaga ari ibintu birenze.
none ubwo ngubwo arangije arambwira uti nge rero ID yanjye narayisibye ahubwo reka nkonekte urebere ku yawe icyo gihe fone yanjye rero wifi yo yarayemeraga ndangije njya kuri ID mbanza kureba video ndayibura ndangije ndeba video imaze amasaha atanu yari yatangije ka kabora kavuga ngo come on like this nkandaho nyine ngo mpfe kureba ko ntabwo nari ndi kwibonaho ndebye mbona ni video yanjye ndebye dumba mbona dumba ndamuzi icyo gihe mpita nsara ndavuga uti nabaye umustari ubwo kwa mbere nagiye ku ishuri nyine umwari wo muri library arabimbwira arambwira ati narakubonye dumba yagupostinze nigaga mu wa kabiri secondaire arangije arambwira uti narakubonye wabaye umustari dumba yari yagupostinze ndambwira ati sinabikubwiye ko ngenza umustari nyine urumva nayo ari umuntu upinga cyane aba arambwira ati aha ndabitegereje yego arangije nyine nazo icyo gihe nari narimbye 00 ya zero trap yego ubwo nyine na zero yarabibonye nawe arampostinga patkope nawe arabibona arampostinga ndangije nyine ndamwandikira ndamubwira uti wamenye se ni ngiye nyine wa postings tuba turavuganye ambaza nimba ari indirimbo nyine mfite kuri YouTube n'icyo gihe nari mfite indirimbo yitwa gahiti yari lyrics niyo nari mfite kuri YouTube none iyo ndirimbo yanjye yaririmo yari ifite verse noya ariko refre igarukamo kabiri none refre yanjye yari irimo ijambo papa indirimbo yose none ikaba pa none ubwo ndangije ndayimwumvisha ahita ambwira uti kanga uhuze n'umuntu yarambajije ngo umuproducer witwa kushbit uramuzi ndamubwira uti ntabwo umuzi ubwo aba muje na manager wanjye unyine ubu ngubu usigaye yari manager wanjye niwe nyine twese tuvugana arambwira uti kwa kane uzaboneka ndambwira uti ngiye kwa kane nzaba nagiye kwiga kerekane tubikora muri weekend arambwira uti nta kibazo tuzakora muri weekend ubwo nyine icyo gihe hari kwa gatandatu hari kubyuka haba umuganda arambwira uti ubwo biragusaba kuzinduka ubyuke kare turagenda umuganda utaratangira icyo gihe nyine ndazinduka turagenda ndakora aribwo nakoraga nyine ryarya ndangije nyine ndayisohora zine kenti mba mbaye umuhanzi mbaye umuhanzi twumvise iyo mpano abantu bumve ngiye kugushyiriramo biti abantu bari kutureba baguha amanota batubwire nimba babona ubizi cyangwa nyine uri kutubeshya yakura abizi abantu muri kutureba mutubwize ukuri sibyo batubwire nimba mbizi let's go nubake mbasengere mwicare hamwe nze mbaburire ngabatanega amatwi mbacyuri izo juri mukora zituzuye n'ubusa gusa nge narumiwe ngo imyotsi ibiri ngo murujije iyo muhejeje nibwo mbanangije hari ikintu mbatunguje kandi mutuze mbakumbuze ngo ngukunde bakumbuze anyway mpowe niturize mu kibuga mbahaye rugari hanyuma fm dufate kigali ku mirindi nka za militari ndi kuri mine nk'iya newton muratubuza kuba ku isoko cyangwa iyo juri nyijyane chicago ndikubyanga kumwera umukara ubundi butanga hindura ibara mu kibuga nka premosara niko nza mwese mukenda gusara mukenda guhaba murakomeje kwigiza nkana ibintu mukora ntabwo biri feya ngayisweya nkari zine bihindure mbabwize ukuri kuzuye ngo ibigoma mukumbuye ndaje mbatemo ibitwurire nkari zine mbihindure mbabwize ukuri kuzuye ngo ibigoma mukumbuye ndaje mbatemo ibitwurire twurire iyo bayita twurire kuza iri kuri YouTube yawe nayo hanyuma akamubaza ikibazo cy'amatsiko ubwo ko ibintu byo kubera iki wahisemo kurap kuko icyo wavuze tika nzakore hip hop kurusha izindi njyana zose ubundi ngiye hip hop ni nayo nshoboye
ubundi njyewe nsawundinga nabi pe. Kuntu nsawundinga barumva nyine ntabwo kuririmba zino njyana z'ama dancehall afrobeat ntabwo njye nabishobora. Yego ntabwo wadiririmba akantu nyine naririmba kuririmba byo naririmba ariko ntabwo naririmba nyine nk'umuntu w'umuhanzi ari byo bintu byo akora nyine kuririmba izo njyana. Hanyuma rizine urumva uri muri ufite management ubu ngubu. Yego. Hanyuma abantu benshi twagiye kumva batubwira ko ibintu byo gutangirana umuntu muri management aba ari insazi biki, wowe kubera iki wahisemo kujya muri management ugitangira noneho ukajya muri management? Ubundi njyewe nta bushobozi njye nari mfite. Kandi urumva ntabwo wabona umuntu ugiye kuguha supporting iyo ngiyo ngo agufashe ngo ubyange nyine kandi nawe wifuza ko ibintu byawe bigera ahantu kure. Yego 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 niyo mpamvu njye nyine njye mba numva ariko nta n'ikibazo kibirimo. Yego oya nuko si ujye ubyumva se. Yego njye mbyumva ngo umuntu ngo ugiye muri rebo ngo birangira bigenze nabi biki. Yego njye mbyumva. Ariko se wowe ubona nyine ubona ntari ubundi management yawe kuri wowe ivuze iki? Sha ivuze ibintu byinshi. Ivuze ibintu byinshi kubera ko ibintu bamfasha ni byinshi njye ntakifasha. Yego ni byinshi cyane pe baramfasha nyine bishoboka. Ibintu nyine njye ntakishoboza tu. Yego. Okay hanyuma uba wumva ushaka kugera he? Njyewe mba numva ufite nyine izihe nzozi ugatinje muri uyu muziki ndiyemeje ahangaha ni ahantu ntangiriye ahangaha niho nshaka kugera. Njyewe ubundi ahantu nshaka kugera ubanza hatabaho. Oh yes. Ahantu nshaka kugera nyine ndumva ari ahantu harenga ibitekerezo byanjye. Yego kuko urumva ubundi umuntu yifuza ibintu byinshi bitandukanye. Urumva rero igihe wifuza ibintu ariko ari n'ibindi udatekereza nyine. Yego njye rero nifuza ibintu birenze nyine biri big cyane tu ko nzagera ahantu kure. Kurenga hehe nyine wenda kure nzatware Grammy wenda kure nzagira ibiki you know. Yego nkaba umuhanzi mpuzamahanga. Yego wadanje man uturutse nyine mu Rwanda. Yego hanyuma umuziki ufatanya n'ishuri biba bimeze gute ubibalansinga gute gufatanya umuziki n'ishuri? Yewe ubundi igihe cyanjye nyine cy'umuziki urumva nko muri vaka mfite nyine time ihagije y'umuziki. Ariko nk'iyo ndi kwiga nyine urumva umuziki ni muri weekend. Nkuharira weekend ariko nabwo nyine ni kuwa gatandatu. Yego ku cyumweru njye njya gusenga. Yego urumva nyine na nyine wenda nimba mba ndi bwandike nandika nyine kuwa gatandatu bwaho birangiriye nyine biba ari aho mba nzongera ku wundi wa gatandatu ngongera nyine kubibonera time ihagije. Urumva nk'iyo ndi kwiga hakabaho nk'igihe wenda nkavuga uti ndi kwandika nimba ndangije wenda song nimba ngirangije nzajya nko kuri recording ubwo nzajya no kuri recording kwa gatandatu na video nijya kuba ubwo nyine zabana yo kwa gatandatu. Yego kereka wenda iyo nyine bibaye ndi nko muri facto nimba mba mfite time ihagije. Ubwo se uba urikumva amasomo n'umuziki kubibalansinga ubigenza gute kugira ngo kimwe kitajya hejuru ikindi kikajya hasi kimwe kitaganza ikindi? Ubundi ikintu cyose iyo wakiyemeje ubundi tugirwa n'imyanzuro dufata. Yego mfata nyine njye nafashe mfata imyanzuro nyine nkavuga ni nimba ndi kwiga ndi kwiga nkamenya uburyo nkurikirana amasomo yanjye nkamenya ko ntagomba kuvanga umuziki n'amasomo. Nimba nyine ndi kwiga nkakurikirana nyine amasomo akaba aricyo kintu nibandaho cyane. Yego umuziki nawe igihe cyawo wagera nkamenya nyine ko ndi mu muziki. Yego hanyuma mu rugo barabyumva baragushyigikira? Mu rugo baranshyigikira cyane rwose. Bwa mbere ubwira mama ko ugiye gukora umuziki yabyakiriye gute? Mama wanjye rero kuko nawe yari abizi ko nzi kuririmba
ahubwo bwa mbere nsohora indirimbo yambwiye ngo iki ubwo nyine nese wagiye kwisohora wageze muri studio warafunguye YouTube channel n'ibyo byose yarabizi yarabizi yego yabaga bizi ahubwo mwereka nyine iyo ndirimbo yanjye ya mbere yasambwira iti nyamara uzaba inshuti ya Riderman nimba akunda Riderman simbizi ahubwo nyine nicyo kintu cya mbere yasambwira iti nyamara uzaba inshuti ya Riderman ndambwira iti tuzaba inshuti noneho nyine akarakubwira naribi mu rugo nyine baranshyigikira baranshyigikira cyane yego hanyuma rero hari imbogamizi nyinshi abakobwa bakunze guhura nazo baje mu muziki bari gukora umuziki cyane cyane abakobwa bakora iyi njyana ukora ya hip hop ujye uzibona yego wowe hari zaba zaratangiye kugeraho cyangwa hari izo ubona kuri wowe muri muziki wawe ubundi nago zatangiye kongeraho ariko njyewe ndi umuntu ushobora nyine gufata ibintu nkabishyira ku ruhande nkabyirengagiza nizeye tutaragera aho ngaho nizeye ubu ngubu zakugezeho urumva nago abantu banca intege yego se buri barahari barahari benshi cyane baragoswa aho ngaho abantu nyine banca intege uretse ko wenda nta n'ikindi kintu wenda ndagenda mpura nabyo gusa nabyo ndabyiteguye nibizo bizasanga mbyiteguye ako nyine abantu banca intege bo barahari benshi cyane ubafata gute se abo bantu rero njyewe ntago njya mbitaho nibyo ntago njya mbitaho nyine biteho kabisa yego ibintu nyine ibyo bambwira byose mbishyira ku ruhande tu njyewe ubundi ikintu kindi mu mutwe ubwo nicyo kiba kindi mu mutwe nicyo kiba kigomba gukorwa ntago ndi umuntu wumva amagambo ngo mvuge ngo nimba kanaka ari kubibona nimba mfite ishyari se yego niyo mpamvu nyine njyewe ntago nkunda nyine kubyitaho tu ndabihorera shaho ujye unabihorera abantu se baba bacana igihe wapi ujye ubihorera nijye badgeri ku murongo shungezange siruta urukingo mfite maniyesi ku mugongo nshiriza ubupfungo mena ubwoba simara inside ku murongo disima siri nyamirambo rumena amabuye nyicira imongo ni ubusa gusa ni mumbise tonto mukine saye ni waka mbahaye kubazimye kera ni nkaho mbataye gukoma nigashe ubwenge nataye ntiwaheze inyanja udafite umusare ndapara amajeti ugapara nkawe uracyari mutoya nkurusha imihari ndakunyuza zibiri ukica amasiri mbacunga izo heti zireba nk'imiri oya komeza ukunyi burangi byawe komeza katira bisi ngamaniga yashaka mbakarage taramba kube na zeru biruke ngamaze guhaba abashiritse ubwoba bataho ubufege bakumva barakuze nihuza ndabata ndashaka ingagarizi ngarage ide izo ryaryandiyamye sinkeneye izo shi hora ku cyangwe ngaba bebi nibakikoze ayo madage mora drip za danje abana nibakijya drew kuko ibyo bikwene rizine barana w'umufungo ndamara kripa naje nje umudahuza nabumva uwo mwami w'abami mu muziki nese rizika mu kibazo kimwe ni uwuhe muhanzi wajya gukura wakuze ureba wa muhanzi nyine ujya uvuga ati uyu muntu niwe nafatiraga icyitegererezo njyewe ubundi nakuze nkunda ex mbaza ikindi kibazo kimwe njye ku kibazo bwa nyuma sibyo none serizi uriyandikira yego ndiyandikira indirimbo zose yego ubwo se ubikura amayidiyo akura he ko numva wandikamo ibintu biriya nyine abantu bumvishe byose nyine njye ndiyandikira urumva abaraperi kwandika bisaba kwicara nyine ugafata umwanya ugatekereza nyine cyane tu ariko urumva nyine ni impano nyine ari impano ikintu ari impano yawe biba ari akarusho yego nyine biraza nyine nkandika tu yego mfata byose byose nta kintu kimwe yego iki ibintu byose waririmbye niwe wacyandikiye yego nyine ndiyandikira tu biraza nyine nkandika okay none ni uwuhe muhanzi wakuze ureba wa muhanzi umuhanzi nyine akura areba afatira icyitegererezo njyewe ubundi nakuze nkunda umuhanzi ariko utaririmba hip hop none nyine nagiye iby'umuziki nabwo ngira undi muhanzi nkunda nyine na n'ubu tu rorimodo wanjye nkubwire ndetse muri aho bose nyine uwo ngubwo nakuze nyine nkunda ni the ben yego
ariko nyine ngiye nkunda Ish Kevin. Kubera iki Ish Kevin mu baraperi wese wa mu Rwanda, kubera iki Ish Kevin ari ukunda cyane? Ntabwo Ish Kevin namukundaga mbere, numvaga nyine n'indirimbo ze, mfite umushuti wanjye wamukundaga akajya nyine anyumvisha indirimbo ze, nambwira ati mpani kuramo noneho ndangije numva Waki Waki. Reka mbwire, man yari afite sound mbanza nta n'indi ngoma irimo soundi nk'iyo yari afite muri Waki Waki. Man ni soundi yankuruye mita mvuga iti cyazo no munigara renze, ariko n'ubusanzwe ubundi ni teacher tu. Yego ngenda mukunda nyine ararenze tu. Yego mwari mwahura ngo umubwire kumukunda? Oya, gusa nigeze kumunyuraho. Nari ngiye nyine ku ishuri ari mu gitondo, ari umunigara tujyanaga ku ishuri, kari turi mu modoka munyuraho ahagaze kuri brigade hano Nyamirambo. None ngewe twaturutse inyuma ye, mbona yambaye jumper yanditseho trapish. Nongeye kwereka ukuntu namukundaga, nyine nabyo birangura ndavuga ati wawe uriya muntu yambaye umupira wanditseho trapish. Ndangije nyine imunyuraho ndahindukira ngo murebe, mbonye niwe. Nahise nsara mbita ikirahure cy'imodoka nendaga kukimena. Uwo munigare yahise abroke imodoka aravuga ati wapi wowe wasohoka ukirukanka. Nanjye nyine icyo gihe nageze ku ishuri ariyo nkuru, niyo nkuru nyine ririwe mvuga mu kigo hose. Siko nabonye Ishkevi. Yego, narinari mfite umushuti wanjye nawe wari uzi kuririmba witwaga Aruno. None Aruno narambwiye ati usiko nahuye na Ishkevi, narambwiye kare kurabeshya kuko nawe nyine yamukundaga. Narambwiye ati Imana ibiri seriye ngiye namubonye, yanga kubyumva, aravuga ati kare ntabwo wamubonye. Narambwiye ati nimba wamubonye ameze gute? Narambwiye ati ngiye namubonye afite umusatsi urimo tentine. Nyibimubwira arambwira ati Imana uzi ko ari we wabonye, ahita asarugira ngo noneho niwe wamubonye. Ubwo yiriwe ariyo nkuru mu kigo ewana. Nyine nicyo gihe nyine nabashije kumubona, niyo tariki nayifashe mu mutwe. Yawe yego, wumva Ish Kevin muhuye byaba sinzi, ntabwo njya niyumvisha nyine ukuntu byaba bimeze, gusa mba numva byaba birenze tu. Shana kuri Imana izagufasha ubure na Ish Kevin n'ukuri. Yego. Yo, munakorane n'indirimbo. Ujye ubisengera se? Njya mbisengera cyane. Kera nyine ku ishuri hari abashuti banjye nyine babizi ko mukunda. Arabajyaga bambwira ngo barose ngo twakoranye indirimbo. Oya bizaba. Kandi bakabye inzozi. Nimba babaga bari kumbeshya basi nishime. Oya ariko bizaba kabisa. Ujye ukomeza ubisengere cyane. Hanyuma Rizine, ubu ngubu maje kugira indirimbo zingahe? Ubu ngubu maze kuri YouTube channel yanjye hariho indirimbo ebyiri. Yego. Guhera igihe watangiriye ukora nizo zifite video na ama audio? Ama audio na zose zifite nyine izo, uko ngizo uko ari ebyiri zose zifite audio na video. Hari izindi ariko wari wambwiye? Izindi nari nakubwiye? Nari nakubwiye gute? Zirawe zidafite ama video nyine? Oya, zose nizo ngizo ebyiri. Uri kumbeshya kandi. Ntabwo ndi kukubeshya. Jewe utazi umwe w'umunyabigwi ushinjwa crush umwe wabitaye bin, umva story y'umunyabigwi. Jewe utazi umfate nk'umugombe cyangwa icyo gisenda kimwe kijyana nk'imihanda ya kose, umva kamda kanje nkurabure mfite abakunzi by'abafana ubishyire ku ruhande. Kuba ukanga ibyo byo ntitubihakane, na kigo kitagira amaso ibyo byurashona. Mfite ahazaza jye mpora nshaka nanabikorera, ndashaka itinda nabona naguka nkashinga business, nkabona meri nabyo gufata akabike agenda sharane ubuzima ari bibembe bibembe bibembe. Avuze ihoni nk'abandi byamubera gerega yaka ashima Imana. Yeah.
ngo buri niga igira gakobwa nago nyifana yo kaburi dini nibukunda gukebera incinzi vayo dukatire kano gakundi singukunda nanje nunkunde nacho wamarira wigira girl turabizi ko biva mifungo miye majisi tukubona minyo warakoze gukebera incinzo nsebeje niga wihindura girl mafaka wataye nubwenge nyoko wasebeje apfira mindani rero your freestyle nagiye songari yanjye yego kwera nyine kuri TikTok yanjye ubundi nago nkunda gushiraho ibintu byanjye yego nkunda gukora nyine video z'abandi bantu indirimbo nyine z'abandi bantu noro njewe ni umusani wanjye ya nyine yakoze iyo bor nawe yitwa King Mo no so sabyumje ko mvuga ngo King Mo 89 irangiye yego noneho njye nyine nayikoze bisanzwe nk'uko nako narayumvishe nyine na album bashize kuri Audio Mac ndayi downloadinga nyine ndazumva zose noneho ngeze aho habora nyine ya King Mo ndahumva numva nyine ni fresh njye nyine ndakora bisanzwe nk'uko nkora nyine kuri TikTok mbona yabaye trend cyane tu abantu nyine barayikunda cyane kuri TikTok mbona nyine nanjye nagiye kubona mbona bakoze kari akantu kariho se muhungu kandi njyewe nta nubwo agiye nabikoze ari uwundi mutima mubi kuko njyewe ari abanigana nubwo mbanga tu ntago mbanga nyine tumva mbona njyewe nari ibiryabo bigira n'umutima mwiza yego yego abantu benshi basikara kanje n'abantu benshi nyine babikoze nyine bavuga ko ni njye nyine uri kumukatira ariko nyine ntago ari iyanjye tu hanyuma rero dusonda nagira ngo ubwire aba uptrenders badukurikiye abakunzi bawe bafite iki ni ibihe bintu izine atuzaniye muri make ubundi baranahishiwe barahishiwe ni babe bihanganye njyewe nyine ngiye kubatamo tu ibintu by'intare bya danje birenze yego muri uku kwa cumi yego kuri YouTube channel yanjye nitwa Rizine Kenti yego hose ndi Rizine Kenti yaba kuri IG TikTok Snapchat hose nyine nitwa Rizine Kenti ikintu nababwira se ndabakunda nyine tu nyine n'abantu bankurikirana nyine bareba ibihagaro byanjye bankunda abantu nyine bose banyereka urukundo tu nanjye ndabakunda yego